umuntu niyo nyamaswa muzibaho zose ifite ubushobozi bwo gushyira mu gaciro, kugereranya no kugira iteganyamigambi. Mu mibereho yayo irangwa no guhindagurika, ariko ifite urugero ihindagurikiraho. Hari impamvu abantu bavuga ngo runaka meza atya cyangwa byaje kurangira abaye atya. Buri gihugu cyose kigira indirimbo ikiranga. Umuntu wese aho ava akagera agira ubwoko bw'indirimbo akunda. Muzika tuyisanga aho duhahira, mu modoka tugendamo, mu birori by'amoko yose, mu byumba turaramo. Ntiwakwibaza none uko byagenda mu nsengero bakuyemo muzika. Muzika izana umunezero n'iyerekwa rihanitse mu ntekerezo zacu, wayita nk'ifumbire y'ubwonko bwa muntu. Muzika ihuza abantu kuva ku ncuke, kubabyiruka ndetse n'abashesha kanguhe. Kuba muzika ifitiye umuntu mu marungana gutya binatuma tugiraho ububasha bwinshi mu ntekerezo yabo mu buryo tubona bitworoheye cyangwa ibindi bisaba ubusesenguzi bw'inzobere. Muzika igira uruhare runini mu mihindagurikire y'imico n'imyitwarire yacu mu ngeri zitandukanye, ariko cyane cyane ku rubyiruko. Umuhanzi ukunda wisanga usigaye wariganya imigenzereze ye, wambara nka we, ugenda nka we, uvuga nka we, uryukananywa nka we, uko atekereza n'uko yumva ibintu ukisanga nawe byarabaye ibyawe. Abaririmbyi wabita abarimu cyangwa abayobozi b'abafana babo, kuko umufana yisanga asigaye afite imico n'imigenzereze nk'iy'umuririmbyi akunda kandi akabikora nta tegeko ashyizweho. Ibyiyumvo ibyo ari byo byose umuhanzi yahanganye indirimbo ni nabyo akenshi umuntu wumva igihangano cye akunze kwisangamo nawe. Iyo umuhanzi yaririmbye indirimbo ababaye, anezerewe, yigisha, yishyira hejuru cyangwa arimo guhumuriza, ni nako akenshi umuntu uzakunda indirimbo ye yiyumva mu gihe arimo kumva iyo ndirimbo. Abantu bumva indirimbo akenshi bitewe n'imimerere barimo. Hari uwumva indirimbo ibabaje kuko imufasha kubabara cyangwa irushaho gusobanura umubabaro we, undi akayumva imuhumuriza. Ni nayo mpamvu akenshi yumva abantu bose bumva indirimbo bitewe n'ikintu barimo gukora uwo mwanya. Ukayumvisha nk'umuntu ugiye muri lodge gusambana n'umufasha wa mugenzi we aciye inyuma uwo bashakanye. Uri umuntu wizera Imana, byanze bikunze n'ubwo warengaho ukabikora, ntago waba utuje na gato. Ariko uramutse urimo gukora ibyo byaha ukumva muzika imeze gutya, iyo ndibaza ko ntacyo yaguhinduraho. Noneho ibaza uri nka DJ muri kamwe mu tubyiniro tugezweho i Kigali, wavanamo indirimbo ya Diamond na Harmonize ugashyiramo iya Byumva Uhore ukuntu byagenda, ntiwakira ibitutsi no kugucira rugeretse. Ibaze noneho ukuntu iyi ndirimbo ya Byumva Uhore yakugera ku mutima uramutse wahawe akato n'abo mu muryango wawe cyangwa se abo musengana. Ibi bigaragaza neza ukuntu muzika ikora ku bwenge no ku marangamutima y'umuntu ku buryo bwihuse. Ku bahamya ba Yehova bo dukunze kwita ba Yehova, bavuga ko igikoresho cya mbere Satani ikoresha mu gutuma abantu barushaho gukora ibyaha bikomeye ari icengeza amatwara rinyuze mu ndirimbo. Kuri inshuro turabagaragariza uruhare rwa muzika mu guhindura imitekerereze y'abantu n'ukuntu ikoreshwa mu icengeza amatwara cyangwa propaganda no mwiyamamaza bikorwa rihanitse. Ikaze mu kiganiro Ubumenya-Muntu, njye ukibagezaho ndi Kayishunge Etienne. Uko ugenda wumva ubwoko bwa muzika runaka ni nako nawe ugenda usa nawo. Uko Tupac yatambukaga niko DMX agenda, Eminem wamuje inyuma nawe agenda atyo, Davido nawe nuko, biraza bigera no ku basore ba hano iwacu mu Rwanda usanga hafi ya bose bafite intambuko imwe. Witegereje Rihanna, Beyonce, Tiwa Savage, Yemi Alade n'abandi baririmbyi bose b'abagore baririmba injyana zigezweho batambuka kimwe. Byaraje bigera ku bakobwa biyumva bose usanga basigaye bafite intambuko wagira ngo bumvikanyeho, bagatambuka babusanya amaguru kuko ariko abaririmbyi bafata nk'ibyitegererezo kuri bo batambuka. Kwifotoza basuhuye ururimi byakwirakwijwe cyane n'umuririmbyikazi Miley Cyrus, birangira bibaye nyifato yo kwifotoza ijyanye n'igihe cyane cyane ku gitsina gore. Kwambara ikabutura cyangwa ipantaro bigaragara ko ishaka kugwa ni uburyo bwakwirakwijwe mu bantu biturutse ku baririmbyi b'injyana ya hip hop. Guterura icyuma kugeza ubwo ugize agatuza nka ka 50 cent kakisaturamo ibice bibiri no mu nda hakishushanyamo uduce dutandatu aribyo bita six packs, ni inzozi za buri musore wese wo mu mujyi kugira ngo abe yuzuye uko bikwiye. Bamwe mu bakobwa bagendera mu nyanja y'uruvangitirane rw'imideli n'ibigezweho, kuri ibi ndangagaciro ya mbere ku musore w'igikundiro ni uko abagaragaza ibi bimenyetso: afite amaboko akaraze, agatuza gasadutsemo ibice bibiri no mu nda hishushanyijemo six packs, mu nda no mu gatuza kawe hameze nk'aha Diamond Platinums, Jason Derulo n'abandi nk'abo. Izi ni indangagaciro abaririmbyi bakwirakwije mu bantu tukumva ko nitudasa nk'abo ntawo turi buce, kandi tukabyemera dushishikaye. Iyo usa n'umuririmbyi ugezweho, nawe ugezweho. Birumvikana kandi
nta kuntu tutabigana kandi bazi gukirigita intekerezo zacu bakanakuvugira ibyo wakavuze cyangwa wananiwe kwivugira ubwenge bwawe bukwishima hagakurikiraho gushinga ikirenge aho bagikuye utiriwe ureba ku ruhande ibaza amafaranga wabona uramutuzanye imashini ifasha abantu b'igitsina gore bafite ibikeci n'ibinyenyanza bakarambuka mu nda habo hakamera nka Ariana Grande cyangwa Tinashe Beyonce Triangle ni uburyo umuntu w'igitsina gore ahagarara yatandukanyije amaguru ku buryo hagati y'amaguru ye hishushanyamo mpande eshatu bavuga ko guhagarara gutya byakwirakwijwe n'umuririmbyikazi w'ikirangirire Beyonce hari n'abavuga ko ari uburyo bamwe mu bakobwa bahagarara kugira ngo babyutsire ari ku bantu b'igitsina gabo barimo kubareba babyitiriye Beyonce nubwo tutazi neza niba ari we wabyadukanye bwa mbere ariko byaje kumwitirirwa hari n'abavuga ko bishushanya ikimenyetso cya Illuminati agatsiko kayobora ibibera ku isi byose mu ibanga hari n'ukundi ubona umukobwa ahagaze yabusanyije amaguru anasobekeranyije ibirenge Muzika kandi ishobora gutuma ukora ikintu utigeze utekereza na rimwe mu buzima bwawe. Mu ijoro ryo kuwa 26 kwezi kwa 10 1984 nibwo umusore w'imyaka 19 John Mark Callum yafashe ka kabunda gato atunga umunwa wako mu musaya we akanda kumbaruta isasu rihinguranya mu mutwe yifatira icyemezo cyo kwiyambura ubuzima gutyo nyuma yo kumara umwanya munini yumva indirimbo z'umuhanzi w'injyana ya heavy metal Ozzy Osbourne. Ku rutonde rw'indirimbo z'uyu muhanzi uyu mwana John McCallum yari yiriwe yumva harimo iyitwa Diary of Madman ari byo bisobanuye agatabo k'umusazi Speech of the Devil bisobanuye ijambo ry'umudayimoni na Blizzard of Ozzy bisobanuye umuhengeri wa Ozzy aza kurangiriza kwitwa Suicide Solution bisobanuye ngo igisubizo mu kwiyahura iyi ndirimbo y'uyu musore yigezeho yayisubije inyuma inshuro zirenga 20 ababyeyi be bari kumwumva Indirimbo Blizzard of Ozzy yabanjirije ya nyuma muzi uyu mwana yumvishe amagambo yayo yagiraga ati shoot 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 bisobanuye ngo rasa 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 uzaho bihera uranayifite kuki utagerageza fata imbundu ugerageze rasa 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 iri jambo ngo rasa umuhanzi Ozzy Osbourne arisubiramo hafi amasegonda 10 muri indirimbo noneho indirimbo Suicide Solution irimo amagambo agira ati Wine is fine but whiskey is quicker. Inzoga ikoze mu mbuto ni nziza ariko wisikira byihutisha. Suicide is slow with liquor. Kwiyahura byoroha iyo ufashe inzoga yenze mu binyampeke. Liqueur. Take bottle John away your sorrows. Fata icupa ucurika imibabaro yawe. Hanyuma ejo izawutembane nk'isuri. Evil thoughts and evil doings. Ibitekerezo n'imigenzereze y'abadayimoni. Uyu musore nyuma yo kumva amagambo ari muri izi ndirimbo ntiyazuyaje ahise afata imbunda arirasa nk'uko uyu muhanzi yabimushishikarizaga mu ndirimbo ye yise Suicide Solution ababyeyi b'uyu mwana bakibibona bahise bajya mu rukiko gusaba ko uyu muhanzi yaryozwa ubuzima bw'umwana wabo kuko indirimbo ze zagize uruhare mu kumuhindura nk'umusazi kugeza ubwo yiyahura nta bahanzi uzigera ubona mu buzima birekura bakavuga ibyo bashatse byose nk'abaririmba injyana ya heavy metal biyita amashitani abazimu kandi abantu bakabakunda rwose ibi ni byo bituma abashakashatsi badahuyema mu kwibaza imbaraga zihishe muri muzika aho zaba ziva Valois Salimpua umushakashatsi muri kaminuza yitwa Rotman Institute mu mujyi wa Toronto yakoze inyigo afata abantu 19 babumvisha indirimbo 60 bakagenda babaza amafaranga bumvaga batanga kuri buri ndirimbo noneho uko babumvishaga indirimbo nyinshi ni nako umubare w'amafaranga bumvaga batanga kuri buri ndirimbo wazamukaga bashakaga kureba amahinduka ari bugaragare mu bwonko bwabo bifashishije igikoresho kigaragaza uko ubwonko bwitwara bitewe n'icyo umuntu ahugiyeho bita Functional Magnetic Resonance Imaging Machine cyangwa FMRI ibi babiboneye mu gace ko mu bwonko bw'umuntu kitwa Nucleus Accumbens kabasha kwerekana niba umuntu yakunze ikintu ku rwego yakigura ndetse n'urugera gishakaho Ikindi gice cyo mu bwonko bw'umuntu gikorana cyane na muzika bakita superior temporal gyrus iki cyo gikora cyane iyo umuntu yumvisha indirimbo yigeze kumva kikanakorana na Nucleus Accumbens iki gice gikora bitewe n'ubwoko bw'umuziki umuntu yumvisha igihe kirekire temporal gyrus ibasha kwerekana ko umuntu yakunze indirimbo bigendewe ku bwoko bwa muzika umuntu yaba yarigeze kumva aha ubwonko bwa bukora nkaho ari nk'indirimbo bwatumwe gukunda mu buryo bwihariye ari byo bita music recommendation system Uramutse wumvishe nk'inanga ya rujindiri amashusho akuza mu bitekerezo n'abantu barimo gusangirira ku gacuma abahetse umurwayi mu ngobyi bamujyanye kumuvuza amazu y'iburungushu yasakaje ibyatsi umuvuzi gakondo mu kazu k'ibyatsi yambaye uruhu rw'ingwe abantu bahanye inka imirima n'ibindi byariho mu Rwanda rw'icyo gihe umuntu noneho wabaye ku rugamba rwa RPF inkotanyi rwo kubohoza igihugu cy'u Rwanda iyo yumvishe indirimbo
ishusho y'urugamba yose imuza mu mutwe uko yakabaye. Nta kindi kintu gishobora gutuma umuntu asubiza amaso inyuma akibuka ibintu byose byamubayeho ndetse akamera nk'aho birimo kuba umwanya nka muzika. Muzika mu magambo meza ya Kinyarwanda wayita ingera y'ibihe. Levitin ni itsinda ryabo bari bafatanyije mu bushakashatsi mu nyandiko yasohotse mu gitangazamakuru cyitwa Europe Journal of Neuroscience. Bagaragajemo ukuntu ubwonko bufata ibintu, banasanga ko hari ibintu abantu bakunze kumva muzika cyane bahuriraho kurusha uko tubitekereza. Muri kaminuza ya Stanford bafasha abantu 15 babumvisha indirimbo 17 z'umuhanzi William Boyce uturuka mu burengerazuba bw'isi, kuko bari bazi ko zifite aho zihuriye n'amateka yo mu bihugu byo mu isi y'uburengerazuba. Baza kubona ko mu bwonko bw'abantu bumvisha indirimbo zimwe bakongera kuzumva bagaragaza byinshi mu bimenyetso bose bahurizaho. Kubo bifashishije mu bushakashatsi babonye ko mu duce two mu bwonko bwabo dushinzwe kuyobora umuntu kwitwararika, gutega amatwi, kugira iteganyamigambi no gufata mu mutwe aritwo twatangiye kunyeganyega, bikagaragaza ko aritwo twari turimo gukora bitewe n'injyana n'amagambo y'indirimbo barimo kumva. Ibi babikoze batateguje aba bantu ko arizo barimo kwifashisha babakoreraho ubushakashatsi, kuko byari gutuma bazitaho abashakashatsi ntibaze kubona amakuru y'impamo. Bazibumvishije nk'uko mwajya ahantu gusa mwiteguye ikindi kintu mugasanga harimo indirimbo runaka. Straton na mugenzi we Zalano Whisky bafashe indirimbo ibabaje n'indi ndirimbo ishimishije, noneho bafata igice kimwe cy'abantu babumvisha indirimbo ibabaje ariko barimo no kubarebesha ku gishushanyo runaka, n'abandi babereka ikindi gishushanyo gitandukanye n'icy'abagenzi babo. Noneho nyuma baje gusanga niba umuntu yarumvisha indirimbo ibabaje ariko arimo kureba wenda nko ku giti cya pome, bakabona ubwonko bwe buvubuye umusemburo w'agahinda. Iyo bongeraga kumwereka icyo giti nanone yagiraga nka kagahinda yagize arimo kumva indirimbo anakireba. Amarangamutima aturuka ku ndirimbo ntago ahindura ibyiyumvo byacu by'amatwi gusa, ahubwo ashobora no guhindura uburyo amaso yacu abonamo ibintu. Ubundi bushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya Stanford yibanda cyane ku masomo ajyanye n'ubuganga, bashatse kumenya imbaraga indirimbo zigira mu gutwara ibitekerezo by'umuntu mu gihe harimo kuzumva. Bafata itsinda ry'abantu babumvisha indirimbo zitagira amajwi kandi zo mu bihe bya kera, ariko batabateguje ko arizo bagiye kubakoreraho ubushakashatsi. Aba bantu bumvishije izi ndirimbo bamaze umwanya munini barimo kwiyumvira nk'aho hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Ibi wabigerageza neza uramutse ufite nk'akabari hanyuma ugashyiramo indirimbo zituje ariko ubona abakiriya bawe bashobora kuba bazi, uhita ubona batangiye gutuza bakanywa inzoga barimo kwiyumvira cyane. Ariko iyo ushyizemo indirimbo zihuta banywa inzoga nyinshi bakaganira cyane kandi bakanabyina. Muri resitora naho nuko, iyo ushyizemo indirimbo zituje abakiriya bafungura batuje, ariko iyo ushyizemo indirimbo zihuta bafungurana umwete ukabimenyera ku rusaku rutangwa n'amakanya abarimo akomangana n'amasahani. Iyo turimo kujya ku kazi mu gitondo twakererewe, huti huti tuba dufite ni nayo umuvuduko w'umutima wacu ugenderaho. Ku muntu urimo kumva muzika yayikunze nayo niko bimera. Akenshi bitewe n'umuvuduko indirimbo irimo kugenderaho, iyo urimo kumva ni nawo umuvuduko umutima wawe ugenderaho. Iyo twishimye cyane mwumva ko imitima yacu yongera umuvuduko yatereragaho. Ibi bituruka ku musemburo utera umuntu kumva yishimye, ubwonko bwacu buvubura nk'iyo tubonye ikintu kidushimishije witwa dopamine. Ibi rero ni nako bigenda ku ndirimbo, kuko nayo igutera kwishima, ubwonko bugahita buvubura uyu musemburo w'ibyishimo n'umutima nawo ugatera cyane cyangwa nawo ukishima niba ariko wabivuga. Muzika iri mu bintu bishobora kukuzanira ubutunzi n'ubudahangarwa mu gihe gito gishoboka iyo wamaze kugira umubare munini w'abafana. Tupac yaramamaye ku isi birenga kuba muzika gusa, ahubwo aba nk'idini ku basore bo mu mfuruka zose z'isi. Ubutumwa bwe buca mu ndirimbo bwabashije kwambuka inyanja bukwirakwira ku isi hose, urubyiruko bakamwishushanya ku mibiri, bakamanika amafoto ye mu nzu zabo, mu modoka bagendamo, bamwe bakiyita amazina ye, bisobanuye ko afite ikintu kinini asobanuye ku mamiliyari y'abatuye isi. Hari abagira bati niba hip hop ari itegeko Tupac yaba ari we warishimangiye, niba hip hop ari iyobokamana Tupac yaba ari Yesu, niba hip hop ari uburezi Tupac yaba ari we mwarimu washyize amasomo azajya yigwa. Tupac hari bamwe mu rubyiruko bamufata nk'ikigirwamana. Tupac yigaragaje nk'umunywi w'ibiyobyabwenge, umunyarugomo n'ikigomeke, ariko biranga abantu baramukunda bamwimariramo. Hari impamvu bamukundaga, ukuyemo ibibi yaba yarakoze nawe yiyemereraga, ariko icyo yaragendereye cyari gifitiye benshi akamaro kuruta kumurebera mu ishusho ihindanye gusa. Yatanze umusanzu ukomeye mu kugaragaza imibereho mibi y'abirabura babaga muri Amerika, kuvugira abakene no guharanira ukwishyira ukizana nta vangura na rito rishingiweho. Ibi yabinyujije muri muzika, yivanye ku rwego rw'ubuzima ruri hasi hashoboka, aratumbagiragira ubw'umutungo utari mu bikorwa bindi bibarirwa mu mafaranga yabo by'ubucuruzi, amazuye, imodoka, indege n'ibindi, wabarirwaga muri za miliyoni zirenga 40 z'amadolari y'icyo gihe.
ni nk'uko bavuga umuntu wari ufite amafaranga angana na miliyari 32 z'amanyarwanda hagati y'igihumbi 1994 na 1995 kuri konti ye udashyizemo ibindi bikorwa bye ku ruhande. Uyu aba ari umuherwe rwose. Biratangaje ukuntu Tupac yatangiye kujegeza ibitekerezo by'abasore n'inkumi batandukanye ku myaka 19 y'amavuko gusa. Yitabye Imana tariki 16 nzeri 1996 afite imyaka 24 y'amavuko. Yashyizwe ku rutonde rw'abaririmbyi batazibagirana mu mateka y'isi, anakorerwa ikibumbano nk'urwibutso rw'ibyiza yakoze. Tupac kugeza magingo aya ibihangano bye biracyifashishwa cyane bikanakoreshwa mu bucuruzi. Musa Dumbia uzwi nka Tik & Jaffa umuririmbyi w'umunyapolitiki ufatwa na benshi mu banyakote d'Ivoire nk'intwari kubera ibitekerezo by'ihindura amatwara byazanye amahinduka menshi mu kujyana heza imibereho y'abaturage ba Cote d'Ivoire no kurwanya imiyoborere mibi binyujije muri muzika byatumye umubare munini w'abaturage bamukunda cyane bakanamwumvira yewe kurusha abayobozi bakuru b'igihugu nyirizina. Ntiyatinyaga gutunga umukuru w'igihugu rutoki mu maso akamubwira ati va ku butegetsi kuko ntacyo ushoboye. Iyi ni indirimbo yitwa Le Pays va mal. Igisirikare cyacitsemo ibice, abaturage bacitsemo ibice, abanyeshuri bacitsemo ibice, abakristo n'abayisilamu byacitse, yewe n'abagore ubwabo bacitsemo ibice. Aya magambo yayabwiraga General Robert. Yakoze konseri eshatu zonyine muri Burkina Faso, Mali na Cote d'Ivoire, abasha gukusanya amafaranga yo kubaka ishuri rya Tuhoni na kaminuza ya Diankiho muri Mali. Abanyapolitiki bo muri Cote d'Ivoire barahagurutse baramurwanya, asimbuka impfu nyinshi ubwo bashakaga kumwivugana. Nibwo yatangaga amahoro ahunga igihugu cye aza guhabwa icumbi mu mahanga. Indirimbo nka Redemption Song, Get Up Stand Up z'umuhanzi Bob Marley tuzi uruhare zagize mu kurwanya ivangura ruhu, hari n'izindi nyinshi nkazo. I got a crush on Obama, indirimbo yasohotse mu mwaka wa 2007 mbere gato ko Obama atorerwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikirigita abanyamerika benshi mu byiyumvo. Having a crush on someone ni ukwifuza urukundo ku muntu uzi neza ko bitashoboka. Uyu mukobwa nyine indirimbo yitwa Amberly Etinga wamenyekanye cyane ku izina rya Obama Girl kubera iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo yakwirakwiye cyane kuri internet byihuse ku buryo hari umubare munini wa bamwe mu bantu batari bazi Obama bamumenye kuberayo n'abandi bari bamuzi barushaho kumwitaho. Mu gihe iyi ndirimbo yari irimo irasakara cyane, Obama yabajijwe niba nta hantu ahuriye n'itegurwa ryayo arabihakana yivuye inyuma. Dore igihe umunyamakuru yabazaga uyu mukobwa kuri iyi ndirimbo. None se ni iki wakoze indirimbo ugamije? Wayikoze ushaka kwishimisha cyangwa washakaga kugira ngo ushishikarize urubyiruko kuzatora Obama ku bwinshi? Ntabwo ntekereza ko iyi ndirimbo yagira uruhare runini mu kwamamaza Obama, kuko afite abantu benshi bamukurikira ku ma YouTube channels, Twitter no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Ibitangazamakuru bikomeye bimufasha n'itsinda rishinzwe kumwamamaza. Njyewe icyo nakoze ni ugutanga umusanzu wanjye uko nshoboye. Gusa natunguwe n'ahantu iyi ndirimbo yageze, byarenze kuri uko nabitekerezaga. Mu mwaka w'2002 nibwo ku birahure amateleviziyo ya benshi mu baturage bo mu Burusiya hagaragaye abakobwa babiri baririmba ngo Eman Laka Putin cyangwa umugabo nka Putin. Abo bakobwa ni Yana Daineko na Irisa Koslova. Amagambo y'indirimbo agira ati: umuhungu w'ifiti yanjye nanone ari mu bibazo, ahora yasinze akanarwana bakamukubita, sinyine abantu bameze nk'ibiroge, ndishakira umugabo umeze nka Putin wuzuye imbaraga utazanywa ngo aza nsindireho, utazankomeretsa kandi utazahunga twatewe. Iyamamaza bikorwa rimeze gutya, nubwo ureba ukabona bisa nk'ibisekeje kubona abakobwa biyambariye udukabutura tumeze nk'imyenda y'imbere baririmba ngo ndashaka umugabo nka Putin, basa nk'abantu barimo kuririmba kiri sense, nyamara haba harimo icengeza myumvire ryo ku rwego ruhambaye, kuko gukunda indirimbo byonyine nk'uko twabivuze mbere biba bihagije kugira ngo ikivugaho na kiri wamaze kugikunda, waba wabitekerejeho cyangwa utabitekerejeho. Nibyo rero aba bakobwa bakoze. Ibi byari ukugira ngo bereke abaturage b'u Burusiya ko Vladimirovich Putin ari umuntu w'igihangange, kuko agitorerwa ku mwanya w'umukuru w'igihugu cy'u Burusiya atarazwi cyane muri politike yaho. Ibi kandi niko byagenze, kuko ukurikije ukuntu indirimbo yakunzwe mu Burusiya, benshi byabateye kwibaza Putin icyo ari cyo, bituma ibyo ashoboye koko birushaho kugaragara, indirimbo Man Like a Putin ibigizemo uruhare. Putin ntiyahisha amarangamutima ye, yishimiye indirimbo kugeza nubwo yasabaga ko bayicuranga mu mihango yahuje abakuru b'igihugu n'abaturage. Si abantu gusa muzika ihindura amarangamutima yabo, kuko amatungo n'izindi nyamaswa nazo muzika ifite ubushobozi bwo guhindura intekerezo zayo.
Tariki 26 Kamena 2021 nibwo umwarimu akaba n'umushakashatsi ufite impamyabumenyi y'ikirenga mu mitekerereze y'inyamaswa Adriano North afatanyije na Liam McKenzie muri kaminuza ya Leicester mu gihugu cya England babonye ko iyi nka yumvishije muzika ituje cyane imwe itarimo amagambo umukamo wayo wiyongera nibuze ku kigero cya 3% ugereranyije n'izikamwe zitarimo kumva muzika. Amafi, inzovu n'izindi nyamaswa nazo ubushakashatsi bugaragaza ko zibasha gukunda muzika yiganjemo amajwi asa n'inyamaswa zo mu bwoko bumwe nazo. Kuba n'inyamaswa muzika ibasha gukora ku ntekerezo zazo, twebwe abantu ko tuyobora bifite ishingiro. Umuntu waba arabonye filmi yitwa Disco Dance igaragaza ukuntu umuhanzi witwa Jimmy muri iyi film yakunzwe n'abahindi cyane kubera ukuntu yaririmbaga akanabyina neza, nyuma abagizi ba nabi bamugira ishyari bwa mbere bamutega gitari irimo umuriro w'amashanyarazi ngo ize kumwica. Nyina bari wifata bwa mbere imwica mu cyimbo cy'umuhungu we. Abagizi ba nabi ntibashirwa barongera baramutega bwa kabiri bamuvuna amaguru kugira ngo atazongera kubasha kubyina. Gusa nyuma yaho aza kuvurwa arakira. Abafana mu rukumbuzi rwinshi rufanze n'agahinda bitabira igitaramo kiswe Disco Dance Jimmy yari bugaragaremo nyuma y'igihe kirekire arwaye. Noneho akigera imbere y'abafana kubera ihungabana ryo kubura umubyeyi we n'ibyago byose yahuye nabyo rugeretse, ananirwa kugira ikintu na kimwe akora, ahagarara imbere y'abafana ameze nk'utazi yari. Umukobwa w'inshuti ye arahendahenda ngo aririmbe biranga. Nawe nibwo kamera yazamukaga abaramubwiye ati Jimmy ndakwanga uri ikigwari. Abafana nabo kamera irazamuka batangira kumutera inkweto. Umugabo wamukundaga akiri umwana wanamwigishije kuririmba yahise yikoraza imbere y'abantu afata gitari atangira kumuririmbira indirimbo baririmba. Abantu bazi filime mu bintu bitera agahinda n'intimba nyinshi ni igihe uyu mugabo yaririmbaga imbere y'abantu nubwo waba uri umurakare gute wahatwaga kurira nyakurira. Yaririmbaga agira ati abagabo beza bavuka baseka bakanapfa baseka tujye twakira ubuzima uko buri twiririmbire. Muranyemerera nsoreze hano igice cya mbere cy'ikiganiro Ubumenya-Muntu cy'uyu munsi ku nsanganyamatsiko yavugaga ku kuntu muzika ihindura imitekerereze n'imyitwarire y'abantu. Mu gice cya kabiri tuzababwira ukuntu gucuranga bimwe mu bikoresho bya muzika bifasha ubwonko kugira imbaraga zihambaye. Ndabashimira kuba mukurikira ibiganiro tunyuza kuri Mwarimu Show. Wakora subscribe niba utarayikora, ukanakanda kuri iyo nzogera uhita ubona nyuma yo gukanda kuri subscribe kugira ngo uzajye uza mu ba mbere mu kubona akamenyetso ariko notification kuri telefone yawe kakwereka ko hari inyigisho nshya twashyize kuri Mwarimu Show. Tunakeneye kandi inyunganizi mu bitekerezo, ukatwereka icyo twakosora cyangwa twakongera mu mikorere yacu kugira ngo turusheho kunoza uyu murimo twiyemeje wo gusangira ubumenyi. Ikindi niba wanyuzwe n'inyigisho ziri muri iki cyegeranyo, ntiwibagirwe kugisangiza abandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Twitter, Facebook n'izindi ukanza aho hasi gatubona handitse ngo share. Murakoze.